Sinzi niba uri kubona. Ndakumva. Kandi ibintu ngiye kukubwira ugomba kujya ubikora nk'itegeko. Ni ibiki? Kari akagabo ni kajya kaza hano. Mari. Duruco nukamubwira ukajya uvuga ko ndi umuhanga. Mba ndamuzi n'amahane yiwe. Ikibazo cyawe ni kimwe. Ni ikiyese ka? Iyo ubonye ko ari we. Kurikanze ndibi ngo nerwaga ko ari hano mu cyumba ngo rikanze ndibi nibagihari. Iyo umubwiye ko nahari bitwaye iki. Yakinjira hano mu nzu ukaje kureba ko mari. Nzajya mubwira aho. Mukuru cuka rumya! Kandi ibintu mba mubwira nibyo. Ndabyumva. Ejo bundi mperutse kucara hari ako kabari. Numva arimo arivugisha ngo yarambize ngo yarambuze ngo iriya nzu ngazaza ngayitwike. Si umuzamahane agira. Si kubera iki ariko ni niyo yareka undi kamubaze. Kubera iki ubugabo budafatika bw'amafuti buri aho bw'urubwa ari bwo buntu buba bwakajije ibintu. Amahane banza utayazi. Ariko nawe ubifitemo uruhare? Mbifitemo uruhare se gute? Ugiye umubwira ko nahari ukamubwira ati ntawe uhari nanjye muheruka ejo bundi ntago araza aracyari mu kazi. Cyangwa agiye isafari ntabwo ari ibintu byumvikana ko nzajya mubwira kugira ngo umuneze. Nzajya mubwira wewe. Ntuzajya umubwira ngo iki? Ngo ndahari? Oya, nzajya mubwira ko udahari. Ushobora kumira ubona ari guceceka ataramenya ko kati nanjye ubwanjye naramubuze. Ntabwo nzi niba kiba no mu gihugu simbizi. Niyo yayo dore. Dore akantu kanjye kanashizemo sinzi. Wangurije nk'igihumbi nkagira. Oya, si ibyo kukuguriza se nabyo bijemo. Nyine kora kuri yayandi. Urakora kuri yayandi. Wamwiyakase. Ariko se mugabo mwiza kumugore mwiza kureba ko nta kantu gasigaye mugabo wagize. Banza umaraka ngaka. Ha, wangurije ko nzayakwishyura. Banza umaraka ngaka. Ariko. N'igihe twirirwanye uzanyicisha inyota. Banza nyine ukamare. Ariko nibyo. Ukuri mu rwanda bisa ko. Ako nawe inyocaya. Iki gitondo ko wumbyuke kuko ntumize inzoga. Iki gitondo. Ako naho mbone nta nubwo ushobora no kumfata neza byibura. Ukibiri. Ureba. Ubona adasigaye iminde. Ubona atari ayo macara. Ubona atari indeka. Nareba ireka. Reka mpamagare Claudine. Claudine. Ese kari aho gashyano. Claudine. Ubundi kari wakoze ubundi buraho gakwiye he? Ubanza hari ibyo arimo nawe. Claudine. Ese ubwo umaze kumwambika cyose mwimureke niwe mvu ari ngombwa ko Nese urigirayo reka mwamuhamagare aho gakira igihe wagahamagara nawe ukumva reka nongere muhamagare nawe harya ngo ese ubundi kakara ubundi buraho gakwiye he namukuye muhanga apa nawe muhanga arakagenda akabona arakarinda Claudine ako gashyano harya ngo nuwahe namukuye muhanga nguwe muhanga Mama jamara ka genda ka usuzugura nk'iki Narindi mu kazi Witabisha amaguru rimbwa kwitaba bya byakunaniye Oya narindi mu kazi nabo Hariyo wanyu ni nguru wa he Muhanga akagenda kabara Umva ngutumbe Genda hariya kuri yakabati uri kumva urabona amafaranga 5000 bihari umva ugenda umunzanire rumitsingiro nini rukonje kugira tongera Ehe Ihute Bergo akusihute Ugomba guhindura umukozi. Gusa twaye. Usuzugura ijya wera umuhanga. Yari mu turimo. Yakomeje guciramo. Sagiye kukuzanira se. Akuzanira inini kugira ngo tongera kundusha. Ni kirukanka nta kakusimuka umugore mwiza ubundi harya ubwo. Ese ubwo nkurushya. Reba iki gitondo. Nkurushya gute. Iki gitondo. Inzoga z'iki gitondo. Reba mufite cyane. Reba nawe uba wamazemo inoza. Ujya kuba niwarangiye ugize nimugoroba buriya niwagize agiye kuriza hejuru y'akabati ariko niwumva nabi we nagiye kubunywa ko ngaho kashizemo nyine ni gakeya bukamo wagenda azane icyo kimitsingi mu gitondo wese nijoro weho kuki utigeze umbabarira umenye ko naniwe
Sonny. Hey, ese nano go ari yakinze. Warabitse. Wa mwunkundiye? Wa munzira. None uko mbona ari karungu. Karungu gusa. Eh? Umva uyu munsi ninge nawe. Sinishije makeya. Umva mubwire madame. Mana yanjye. Wowe ntacyo mvugana nawe utanabwira umwa. Mubwira ze. Aze sari hehe. Nanjye naramubuze sinkimubone. Ego koma. Eh. Sinkimubona naramubuze. Ariko reka nkubaze. Ubundi muranze ngiye neza. Eh? Turabizi kuri nyiri byondo. Na ibyondo. Non, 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 Nessuno di non bigens te signi muona nange un passato. Come genera muone a se tu vuoi? Ni va mangi e ni nergos. Ma frambe. Ora non va nesa u. Mi tu mi come io mi chi tu mi vedo su ma toilette anni. Io di usare mio vediamo vidura. Eh? Si è rosa. Da come va? Un va. Le camo briso qui. Mugenge kwanza sundi ndajya hehe nta nubwo ndi buve hano daye soni arewe namugaba narangu arara ku mugasozi sinjya mbubona iyo nzuko ndeba ukunyibamo ngenye okay kubera ko ni umuntu w'amahoro sibyo mbahaye amasaha 28 ntarabona amafaranga yanjye murabona icyo ndi uranyumva neza ubwo butumwa ubumugezeho ndabana ngo simbikubwiye gutyo nabyumvise eh ubwo rero bahambye mu muryango kugira ngo umva ngwiye madame uranyumva neza ndakubona murambarirwa ntabwo munsi niri Ecco, volete? Volete? Giovedì. Giovedì. E non è colpa. Ciao, ci sono capito, ho capito, ho capito, ho capito, ho Hakini kawa. Ako, tutto giù. Guarda, ci sei messo in mamma cari. Ehi, ma non vuoi fare, vuoi attenzione. Gau, calma, guino, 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 fai. Adesso, mi sa sguardare. Ehi, ui, cuccia. Zana hano vuba se kaita. Kunze ko wihaye. Kunze ko umugabo ufite amafaranga koko. None zungo ayre. Iwa abandi bari. Abwo ko ihangana amafaranga nyashaka ingabo. Kumvikana neza. Bakora ibi byo sinzi. Koko. Baza ni nibinda ahubwo ni safuri y'abayiteka. Sikigayo. Nisa ubiwa utari. Ah. Non va, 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 non va,
ngenda aho ngaho yabanga nari nagomagara ngo uzuye video uzundi usuko nari usuye nabo uzuye video hano toilet umva nta utani na kayina mura ari sose ke muri stand ko anishuye amafaranga yange bezi byo nyine niri amafaranga araza kuza kubyabona tamba gina nana yashaka imereza niri ikahora drainas uzuye ngiye wewe nta gutya umugore nabo gakurira kuba nyumbwire ibyo Ngamurenga burikize nemero ku isoko. Nego ku isoko ra? Ese ndu kuta bimbwa? Habagaho bimbwa baragwira ko kumva. Eh abagaho biki? Subira mu mvu. Sha. Nyuma ni ntu ko yagiye kuvamo. Wakabaye yo ubundi. Ya bimbwa zapfaga imva yawe ibara meze hitatsi. Reka mbanze nshire mu mujinyo raza kumbona. Nisoni. Oye zure mu jambo ruvuze. Ndavuze ngo sha. Yabi mga za faga imba yawe iba yara jisi Iba yara meze kipati Ewe Nao leo Nauni mkiko yeje kufamu Nje nazi turumu wako zombi Wa niwa uro kutuwa nguwa Ale kuwa ma Kuwa ukwezi kumwe nguri muna rako ishi ukwezi kwezi Niko kwa tuma uvuiwa utari iye Mfa Ahogu yuzu uvuga mgore shonja wa kuhibi juka Wokari yu muskoba Haa video janzoni Njiwe Ibyo se nibyo cyo rikurutse. Umva iki kidigi kingi cyurego. Na gifumura ukumi. Kabikabi. Ngombwe cyo kabikabi. Ngagenda ndakubaye numva. Auto attention. Donde? Sukore usubira inyuma ari. Ntabwo urahaga se. Mpaga mpaga iki tungu tuno turyo. Niko nakwereka sha. Ariko baba kari. Wazi ko twatewe n'imbesire hano. Ibi ngirinzwe. Ibi ngiye uzabikuye ku mwa gusekura sha. Nakubahuka nakubaho nakumena. Eh. Najyaga ngufata mu bagabo bafite amafaranga ariko tsanze. Uri yo. Ufite amafaranga se mwa mpunde mwagegera. Sims. Angira usubire mu mvuze sha. Ongera usubire mu mvuze. Zuko bunyereje. Yego gwe ahubwo umva. Nzajya ngiye kuzana umugore n'abana banjye bige bajyana. Uhabaza hari ndi muri referenda se ndaturiye impfubyi n'abatindi. Nwa iki gipigo ni byara byimbwa. Inzu ka ngiye kuvamo na turumwa mu zombi none anga gukoma imba wowe. Iki kida iki yigure. Na gipura. Kida waje pfamora. Ndaguhagije ngahanga twibyo wangatwa. Muri kibyo urya. Umva. Ndamara kwirya Kenya nazimbwa mbemeza hano kaza kazana nabara ka tsindwe n'Imana iyo uzuvuga kushonje ntabwo ari guteka byinshi ukaryo simva nta nyinshi nabo vona kwishyuye eh ishyuri ibiryo riye sha ishyuri ibiryo riye ariko urabeshya nayo nguha onda iyo yakuhumana n'imbwa nayo nguha ngiye ko ndakurera ho ese ubundi uzikuru ninjye mana abundi waciye he wamugaje eh Kutigeze ukomanga ngo bagufungure ubundi wanyuze he? Yawe ugenda umfungurire. Wanyuze he? Wongera ucaho wanyuze uzaho ka. Ka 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 ta hombe. Mukani raje mbone sha. Ora aba solo raje mbone. Eh. Waruza ngo nido ka raje mbone. Waruza ngo nini? Kuko bituma ginga nk'uyu nguyu yanera umva. Wowe wowe Waruza mwenina yawanga waruza mwenina kaza na maka che chokos Yabe mga za faka kaso urande bilisa Sema ma Nka ya mwaka pito
bigomba guhinduka. Agatoki kanjye arakamaze nkubitwa n'inkuba ngaje kwishyuza amafaranga y'inzu kumbe yaraje kwirira inzara yari imwishe. Ariko mbagari! Buriya dukora iki? Se twabura icyo dukora? Ariko urabizi niyo wanjye akazi cyicara neza mwe. Oya pfana gutyo, ica neza gutya gutyo uriye ibi. Kuko nuko. Umvaga ninanirira umugongo, ica neza. Umvaga ninanirira umugongo ari hatari kweri. Ewe ariko maze gusaza se. Niriya materase maze kugira ye nuko. Meze bitese. Ndaho, so ubona ko meze fresh. Ase mwira. Umugura byagenze gute? Jari. Kuba nyine. Bibiki? Nta kantu ugeze urumva kahindutse se? Byarahindutse. Kutigeze ubimbwira se? Ese nari guhita mbikubwira. Kubera iki? Oya, nari mfite igihe mbikubwirire. Ngaho mbwira rero. Mbwira nyine ngo akumva ko unyicisha amatsiko mbwira nyine. Nyine byarahindutse. Gute se mbwira ngo ni. Ubwo nawe. Ese ubu mpaka ibintu byose. Niyo mpamvu numvise? Hari indirimbo ushatse kuririmba. Iki se? Akubwira ati siko bimeze? Iyo ndirimbo. Ariko. Nabeshya? Iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo. Kuko gituma uvuga ibirakubwira ariko ntubizi se? Iki se? Ariko. Kuko uzasubira muri salo ryari buriya. Waba usubibona se. Byashaje. Wazagiye ku wa mbere se. Oya. Ku wa gatandatu. Gatandatu. Kugira ngo ugere muri weekend usa neza. Ku wa gatandatu kugira ku cyumweru tuzasohokere ahandi nsa neza. Uracabana nzajyayo urikumva noneho handi tuzajya tukajya ku cyumweru nsa neza urabona uri ubwana wameze gute ibi ni byo byiza reka njye kureba umuntu ukomanga niko se ninde umuntu uje gukomanga reka turebe reka ndebe uwo ari we bo wasanga ari yambwa y'umuntu ndashima zizi to aba barananiye ikigaragara cyo ariko abana bakoze nakoze sawa sawa profe imva burayi ariko ntibanyura urahe ba mugabo ameza ye gasuma urahe ameza atatu ese ko mutaza sinabikubwiraga kuki haza ariko niko niko wowe ni wowe nyirabayaza nyirabayaza se kuki wumanaga ntihetse umugabo narindi mu gikane se ubabuje ni ubona gasuma gasuma uretse twumve bite byanyu mu makuru meza si wundi ko najya nkubona mu muganda we haza kumara iki muganda haza kumara iki rasa abantu bari gusakuriza iwanyu ni aha haza ni nabaje wino wino ija ija wino wirebera wino are cyayi kokoresha wabonye yaratumbaganya sa nakabwana gaturi ibagiro bayobaza ngiye nzari kanica ameze nk'iki bisuvuza ameze amafaranga yange yambaye nakora to buri uko ameze nk'icyara kingana kingurube umva ntabwo dore umuyobozi nguye yaje yahigereye ariko ni ntagasuzugoro nanone ngo nguke uretse uretse gasuma uretse koza kubona kibanje kibwa yoo sinubigize amakara ariko ndakwishura ndakora asubwo ndaza kubungana nima mutangiye guserera mubwire ko mabere hano nk'umuyobozi mubwire arumva se uyu murimo amaze anga muyobozi ameze ameze atatu yose yose mubwire ngo sirahira no munsi wisakuza se ha wisakuza ubuze reka kumve gasuma reka nje muri bibaza umaze mu hana meza anga utaramwishura no kwese kumwe ego uko nako kumwe basi ariko uzi nibindi nyina nicyo nongera no kuvuga mujya no kwese kumwe ngiye muri mwumvire mu nzu muyatware wowe ndayashaka amafaranga muhe ariko nta gasuzuguro niba azanye umuyobozi akaza kumukira iwanjye aho ndi kuki najya nkubona mu nteko aza kumara n'iki yo ngiye uri umuturarwanda uri umuturarwanda cyangwa umuyobozi njyewe njyewe ndi umunyarwanda sarundi ndi kubaza ndi umunyarwanda original pi
uyu muntu ndi kubona umunyarwanda kazi no yongoye singi ndaga umuntu yaje niba zikwira tasese uramuhereza amafaranga ya cyanta yo eh uya uko ngo kuva naje bitaru uyu munsi ariko oya uso kare bakiri muri busore muri ngo ureka amabwiriza nta kintu musore mu hano mutanyishyu ukwezi 10 atatu kwezi 10 gucyaga abanya no kwezi 10 rero bitewe neka ngubwire muyobozi eke reka buretse twa yego utubwire iki arakuzanya ngo cyamuri ibibazo mwafatanyije inzu kwako numva nayo warakaye ushaka kujya muzamura umujinye mwese mumfatanye uko kwezi umurimo kucyo kumurimo nuko narayabona nuko tarayabona nimba tarayabona rero giwanyu nyabyondo bira kubitaba giwanyu nyabyondo ujye kubayo mu isambu ya nyoko na so ujye gufata umunani ubake fatu twenda twabona ari twafashe umwanzu nta kintu yaguhaye byose birakureba muhamuhiki are uri kwikohora inzu yako wambaye ubwo kandi nawe narakubwiye ubyuka ungurisha inzoga ungurisha inzoga ubu ngubu barinze kutwika undo utandukanye akugurisha akugurisha buri gitondo ngura inzoga ngurisha none rero baratwirukanye atuba abantu bafite amafaranga gutyo buri gitondo turajya hehe mbwira nawe ufite wanyuse urumva rero wumva utazi nyoye ufite wanyuse wacuse ko wanca ndi wayo nani ndi he usubire ubu nama nta bintu by'imana ngo none baba mada ngayi ibikoresho bya mufate twabuze kwa basora barako umva ubyuka umwinzo ubyuka iyo mitere 5 murayisura mu muso ani bati ni musoka na kindi aho ngaho imyenda yo nyine oya no ndo aho vuze biki hano byakunda urava eh izo kama bizo da zigura turasa ako komo da soka sha eh eh ubwire ari akundi isizo bizo ngura izi ndazigura turasa bale mira cyana weme waritwa kwa yemaga tukuka bona hiti cyo kagenda ukaje wanyi karembure cyangwa urasi cyano te ugera aho senza ugasubira wanyi karembure sigsiga mugende se muri cyusa ko hatare Kingasha, king. Fakuzi tambizo kama mbili na kibazo. Gende. Usikwenda wewe shamba kushaka kunyonga. Ah, ah. Mtoto. Ah, fakurwanyeze basi. Eh. Ah, eh. Eh. Sasa ni abari rimwe. Ni mama yeye. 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 Isso, gende sine. Ubu turerekira he. Eh, ikarembure. Turerekira he. Ngazo bwanwa be buramugo. Yakureba. Yakureba. Uzikufite na gasuzuguru. Ndio ni kigegera. Muri ubu, uzikwa muri kugenda nka mu kimwe somari mu maku. Aho ni so. Uzikwa rero cumbiki. Sina ko ahubwo. Ehowe, umva. Kandi za garukya no ko mu nzere amafaranga yange. Nta ntumbi. Ubara kwa cyo no cumbiki ngegera. Ha funguye zire. Wewe zijanyu. We. Ayinya, ayinya.